Kubw'urukundo mwankunze rero, mujye mugura abonnement, niho nzajya mbibonera. Ya, nuko twitangira filime yacu. Bimeze bite? Mujye mugura abonnement, niho nzajya mbibonera. Kirishina uriya we muri Singapore mu mujyi yawe kandi mu munsi Kirishina aka bitamo Kirishi na Kirishi Kirishina aka muri Singapore mu mujyi ku manywa yangu mwana Kirishina Kirishina. Kwike, mambo vipi? Nakubwiye ngo ni namba uno hirya ni kabiri uzi cya masike nakishe isi ndaza kuyiyobora kabisa. Bimeze bite? Nuko dutangiye, abose ni abamennyemo umufungo. Nuko dutangira ubwo, tayari nzi gutegura, ndaje nwike. Hey, Saban Films, Alok Entertainment ku bufatanye. Singapore mu mujyi ku manywa yangu mwana Kirishina Kirishina uzi cya masike nakishe isi ndaza kuyiyobora kabisa. Ko mu mwana yaje Kirishi Kiri ku kinamba kacyiru ku kinamba gufu araka Kirishina Kirishina araka muri Singapore mu mujyi ku manywa yangu mwana Kirishina Kirishina araka Kirishi kiswe Kirishi kabiri ahantu ho muri Narakubwiye ngo abe Dina Jim mifupa bazagafata. Dore umwana ariko, dore mifupa ngo aripangarika ku musore. Dore mawe du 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 du. Haraka mifupa na bedi haraka ye baramwishe mwana ganje ho. Dore mifupa ngo aripangarika ariko do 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 abedi kubita ye ho mwana baramwishe. Dore ubwoba ariko, umva umutima, umva umutima. Dore umwana arincanga, urupfu rwamumunzemo. Dore umwana. Yewe! Oh! Kirishi nk'uwo abana baramuzi. Yesu wanjye, mifupa arapfuye, arapfuye, arapfuye! Bayi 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 yeee! Kirishina uriya we muri Singapore mu mujyi yawe kandi mu munsi Kirishina aka bita amaguru. Dore umwana ugacaraka Kirishi na Kirishi Kirishina aka muri Singapore mu mujyi ku manywa yangu. Dore umwana Kirishina Kirishina araka Kirishi. Oh! Kiswe Kirishi kabiri ahantu ho muri primaire kuriya. Yewe yewe! Oh! Kirishi nk'uwo abana baramuzi cya masike nakishe isi ndaza kuyiyobora kabisa. Ko mu mwana yaje Kirishi. Kigera ako babo nzamwereka sha, nzamwemeza n'ubutaha twasha kera sha. Aho ntuzanyinishe uri kureba iyi video, ntuzanyinishe kandi subscribe kugira ngo tutazahurira mu cyaha nkagukosora. Ibuka no gukanda followers haba kuri YouTube, TikTok, aho hose dusangaho ni ku mbuga zacu ni Abedi na Mifuka. Mujye mugumya mu following. Ciao ciao. Nanjye rankuye nuko down ha dore umuhungu ukubita ivi ha nudakora subscribe ndakurahiye nukuri byazaguhamba. Mbega umutipure kuri igipfuza ankubiza igipfuza ngo nipangaritse ngo nambaye neza bankuye igihe, ariko ntugire inama urasubscribe uforonge kuri TikTok usacinga Abedina Jimmy fa comedy, uraseka wumirwe. Urasubscribe uriya muhungu ari kuri igipfuza gutya gutya, hari igihe uzakina akagukubita igipfuza. Ura subscribe ubundi ibintu bigende neza, wibuke no gukora like ubundi twitwikire cyo.